SNTV, Fidel Matayo, subscribe for. Iyo ntaza kugufa, I wouldn't mind being alone. ntabwo mba mbyitaho kuba ndi jyenyine. Keep checking my phone. Ntabwo mba mbona ndeba kuri telefone yanjye. Ntabwo mba ntinda gutaha ngo nisaze. I wouldn't be losing sleep. Ntabwo mba mbura ibitotsi nibuka buri kimwe, nibuka buri kimwe wambwiye, nk'uko usanzwe mbikora kuva kera. Wowe ntabwo uba uri byose, ntabwo uba uri byose nkeneye. Bébé, mba narakuretse. Iyo mba ntaragukunze, mba meze neza cyane, mba meze neza, mba meze ukundi kuntu cyane. Ntibiba bingora kutagukunda ngo nibaze ngo ninde muri kumwe. Mba nkwikuramo igihe cyose mbishakiye iyo ntaza kugukunda, iyo ntaza kugukunda. Ntabwo mba nkunda kurira kenshi ngo mbeshye yuko nishimye, mbyigira mu gihe hari umuntu umbajije uko meze. Mba narageje gushaka undi muntu, ahari nicyo kintu nashoboraga gukora. Iyo bitaza kuba ku bwawe, ntabwo mba niyumva uko niyumva uku nguku. Ntabwo uba uri byose, ntabwo uba uri byose nkeneye. Mba narakuretse. Iyo ntaza kugukunda, mba meze neza none, mba meze neza kurushaho, mba meze ukundi kuntu. Ni ukuri biba byoroshye kutagukumbura ngo nibaze ngo ninde muri kumwe. Mba nkwikuramo igihe cyose mbishakiye iyo ntaza kugukunda, iyo ntaza kugukunda, iyo ntaza kugukunda. Ntabwo biba bingora kukubona ubu buryo ngukeneye. Ntabwo mba nanga ibi byiyumviro iyo mba ntagukunda. Iyo ntaza kugukunda, iyo ntaza kugukunda, mba nimereye neza none, mba meze neza biruta uko meze ukundi kuntu cyane rwose. Ntibiba bingora kutagukunda ngo nibaze ngo ninde muri kumwe. Mba nkwikuramo uko mbishaka iyo ntaza kugukunda, iyo ntaza kugukunda, iyo ntaza kugukunda, iyo ntaza kugukunda, iyo ntaza kugukunda.